ngekuteza akavona umugore wawe nzani nini ndaje ngwe umugore wawe muze tubane nabikora bitewe n'ibintu yanyeretse nagiye kumureya muri Kongo mu sister mana arabikora ntabwo nese urabigenza gute ubonye ne nko mu cyumweru ujye ucisha amaka nimero kanjye wumve kaza niwumva ko ari compose nyine oya nago nakwica Yo WhatsApp je prends mon rôle d'agent spécial no pirate nti nama mugamo itagari katetswe imana gade nubwo no muyaga metis sometis original nko nabyemeje cyenge ku muriro nanga kugura reka ngushimire kuri cyana kigare 255 kuri 3 aho taye kuri cyana ikuri cyane kugira ngo washe kubana natwe umunsi ku nangire wo bona ibiganiro tukugezaho bya buri munsi ukabifata ukabigeza nawe ku nshuti zawe nkubwira ngo imana iguhe umugisha imana iguhezagire kuko ufite itafari ugereka kuri YouTube channel yacu kigare 250 Chigare 250 ni wawe fuzako tukwa wakama mariza. Mamagara kuri ya nimero 0 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5 8 5
wero we ufise amafaranga nkaza nkubwira we mu rundi 2500 nje gukora man nawe utumbwire imipango yafitiye ariko burya akenshi igitsi nagore abenshi ubunyene barakora ariko ntibaba bafite imipango baba bakeneye bene twebwe nyine tuba dufite byinshi byo gukora mu mutwe kugira bazana ayo mafaranga tuyakoreshe cyo kimwe nuko umuntu aguha amafaranga umugambi wapanze nyine ubwiye kuyakoresha ntucemo wa mutuburira oya ntabyo gutubura bomba oya kuhomba gute no kuhomba no mu rukundo torahomba uzikonze umuntu yari hafi kugura indege kandi yahombye atanigara fisi ubu tuvugana ngo nagare afite imodoka zo urumva yarazifite urumva ugwe yarageze ariko ubu ubabari tukomere none wabizi burundi kuva cyage twavu tageza no kumuhanda no mbere afi no kwisheshuka angiye ngo asubiye ku kazi aje mvugishe turaganira neza tu yageze mu mugoroba na mugengo hano naye ndi kuba bagiye kunkura mu nzu byagenze gute uranyereza amafaranga make cyangwa nze ngo tube ntu etenga ngo buretse ndaje kwa magara No. Ibi biba byambaye nje nakura kare umva mafoto yawe ndabifite niyo wakoresha n'imyenda usufite imyenda wamba washize muri Kongo hamo eh ya ndabifite turi kwaje hariya icyake none hama unyishe nkubu we amaherezo yawe nago nakwica kwana ngo naremye umuntu wamugira umusazi oya sinamugira umusazi kubera nabandi bakoga we bahombye tumvikane base subize amafaranga nje birukundo tubivye urashaka kurogesha umuntu amafoto n'imyenda byo bihagije byo bita bimukora umuntu bunyo numva nanje nago nabikora kuva navuga kwa niba nabikoze nundi mbe nari namukore ko nago nabikana ngo mbizi numvaga ndiyo bo barogesha ngo ajane foto yo kwa mufumo nguki akona eh murundi eh umuntu no mu sister mana mana ayo amafaranga yaje gatongera eh yarambiye n'utayasubiza gitira ibiki nibiki amafaranga ni so biki nibiki n'uwondo ari business mugimo kandi kamwari bamwe wewe ayawe yoyo ni yahombe umwe business murundi jene jobundi narabi narongenda bimusobanura ubushize yaravuze ngo sina bimubwiye ko ngo kuri telefone ahubwo kubera hari haciye mu gihe nyene ntiyabyibuka ariko jenzi ko neza bimubwira je amafaranga yarayampaye shirako nayanje ngenda kurangura byawe ngombwa sinarangurirana hano mu Rwanda ntangira business yo gucuruza ibintu by'inkweto ibintu by'amastile nkazana n'abajama inkumi abantu benshi bakabyitabira sasa nyuma nja kuranguranye n'ibintu byarashize aho nakorera ariko mfise amafaranga ndagenda nyene biba ngombwa baranyambura mane baranyambuye byose ndahomba mane akunda bakoga cyane wasangaga yomba koga ariko ni kubesha mane niyo nibutse zoboro rega ashobora kumva ko ari we wenyine ngo n'abajura hari kwambuga bagusoje mu mfuko hari kukwambura cyangwa uri kundaya ano haye madeni bakakwambura hari kama nkuko kujya kunya ko bivuze ukagenda yo ikakwiba no urabona hari ukuntu upakira nk'umuzigo mu modoka ariko uyo modoka ntubari yuzamo sasa je rero umuzigo nari mfise wayo mafaranga yose barawukatishije muziga wagiye urarangura usha modoka awutega indi modoka ya modoka z'imisuko wawe irakatisha ese modoka wahaye uwo muzigo na plaque wari ufise narwo ruyezeye mana ibintu birabura mwana muno nese bayigutwara usanzwe yigenderamo buri munsi nkaswe imodoka je atari yanje mana Ara ko umuntu munakora na buri munsi ukamwizera. Ama uno musista. None washatse umugore amafaranga njye wagiye wakore birori washaka umugore murabana wakore ibintu byawe kutasubiye muri Kongo ze ngo ngo sheri ndahombye none tukore tutangiye twarahuye kiranyikundira jewe. Kirankuna yawe ati mbo ebanu uru musista byatari kandi nanjye urabizi nigira umutima mwiza mana. Nuko bino yaza. Mutima mwiza kuruko. None njye wababashe wogira umutima mwiza. Oya sikuvuge kandi nawe nanje ndabyumva nanje ndabyumva wakishije byarangiye wabone nako oya je ndabyumva wandi amafaranga wandi mubiri wandi ibintu byose umva ngo mubiri kandi yese urumva nawe uri mwereka none je wanje ntawe wari
Nari wa wanje waruri mu kirere. Ngo siri wabizi no musara mbere tukundanye nango asenze ndi sidi. Ah. Sugi. Sugi. Sha ntabyonze je sinzi. Tureke biriya nitunjiremo none tuvugane. Ukupanga ikibazo cy'amatsiko je n'ivite. Wa mugane ku kibyo byamaze kubaho kandi. Eh atasubira. Wana nuga tu subira kuna gawari kafukire wa wana gari wa are kuwe kukubira kui telefoni nuga tisa sereo kibijawa mbayoni vinibi ni wawo nundi ushozi ya ranjanyi shachio hundi ushozi tukonjele tukusanyi tukumeza kazi uze changwa anjeli mbuneze makuta vini simo uburumba umuno ya mae magani nani idorari aliko nao hara yao ya jiyemu nanji harani na jeno na oje narenge jenayo ae na shizo ungiji umina magana tatu chidorari reka na angoa ngamuo hereza mafoto yukuntu ibintu biri kugenda nkamweza amafoto yukuntu ndi mu gihugu atari cyo Rwanda nkamwereka ibyapa kwanditseho nka Uganda nkabimwereka akabibona yarabona neza ko nyine atari ububeshe ariko ahubwo ikintu kikubayeho kibi nk'icyo wa muntu yumva ko ahubwo editing ubu rero nawe ndumva akababaro kiwe ariko je nanje ndabazwa n'ukuntu ushobora kumubwira ukuri ariko nyuma wambrotse ariko nyuma nafashe ngo wa edit nze wambeshe kwa warambrotse na ngonge kumvugisha je narakuborotse ndabyemera ahubwo reka nkwereke impamvu nabikoze buriya kugumuganiriza umuntu kandi uziko ababaye kandi aziko ababaye kubera wowe nawe utarabigizemo uruhare nta kuntu wagumuka kandi wabizi twababaye twese babiri nanjye ndabambrotse mu bushake je nabonye nta kintu ngo umuganira nawe kwa wararangishanye nanjye wararangishanye nanjye byarangira hari ukuntu burya ibintu bwira umuntu kubera ibintu byabaye wewe urababaye none se arababaye ndabyumva amafaranga aravuna yarayampaye narayafashe deja ubu ngubu sinzi ukuntu namubwira nanjye ngo meze nk'ubu namubonye ntiyakwiyumvisha ko mbabaye ahubwo kumurusha oya murundi basi washobora no kubabazwa n'urugendo yarengeje hakaza akoze cyo akumubwira ngo naraho mbyatse murundi none ye plan ugeze urikumva hanumva none ngeze kuri umukoga gucyo gusana yabizi kiswari mo gatoya yagiye muri ko nancumbiki none wa mukoga agiye mu gitondo agaruka n'umugoroba nandi bintu bafite nirwa nshonje biki nandi kintu ndikora birenze bino kusuka kuri salo wabizi kinyarwanda biri kungora kumvikana n'umuntu na nago naminye kacha nikushakashakisha kuno ninja changa natangira no byokusuka basi ndebe komba no mavu natangira bino kusuka mu Rwanda basi ungire bino geze kwa nanje biri uno mukoga ncumbiki wa mukoga ari kungira ejo bunangiye ngo amazi ngo bayi kumusaba amafaranga amazi n'umuriro none ayi kubinsobanura none se warutunze zo 100 rero namukoze uko ngoko ukaba kano kanya nta n'ugufisa nayo no baje kwa wakishinza abantu bikuraho kandi bancumbikiye none se niba waraje kubona nizi kunze kandi azumva ko kitari cewe wese buri nyuma nisubira wacu guce na wacu byarahanze mana binde byanze nine none wacu muri quartier abakobwa bose barashatse nasuzugura akabati pose muri quartier mufite umugabo wanje munyamahanga none ndebe bintu byambaye umugabo uri hospital ubwo nabwiriwe mu diaspora adusunikire ba kandi ni wowe oya ndabwo ari je ndu mu diaspora gute wari mu diaspora ari muri Congo nini wari mu nyagwanda gusa nyine sister yihangana mbabarire sister none nari ndutse by sister nango ni ki baby my sweet heart nango nkiriwe ese undi no mushira hehe nkwise nkuko oya nyine bwo mukuye kuganira niba ari kundi kuno mwakongera mukiyongonganya bigakunda ariko hari cyo kubahamatika mu gihe ubyemera ko mwahuye ibyo mwabibanye gushoza ibyo yabo guhaye nawe ugashanga ubushozi bwa wenda bigashya ko muri business dukora za buri munsi bama guhamba no kunguka ibyo byo turabizi cyane oya niyatumira ndakaze cyane nge wabizi sinashoboye kumubona kubona nimero ye shobora no kumenya ahantu atuye nge kuteza akavona umugore wawe nzani nimya ndaje ngo umugore wawe muze tubane sange ngo afite umugore se n'umwana kandi umwana nagariwe ngo nigishuga mami kiraho gucyo gusa afite umwana nigishuga mami shuga mami ya kwanje si shuga mami ni shuga mami muto cyane ni umwana muto umwana muto cyane umwana afite imyaka 45 ni umwana tagase byahatari bamatiko ese bigira amatiko kagira mu 45 nyende nawe nyumvira sibyo nakubwiye ingona mu muji wabayizanye oya muri kaburimbo ibaze nago nagariyo mama umva ndakushakisha ni gepaki wawe zetu bana
ndabizi ndashobora kuyibona oya naga kubana na tumvikane niba basi amagare shuka mamwe wano ngo anyeze muri abandi bagume bajya kuyihoma ko bantu nawe ushaka kunyihoma eh nango nagume no se muri ndibona ngo anyemera jewe eh agaunda yo kurombora fisuke gena ndakwemera nkoko niba nagaunda ufite nare jewe nabatsipe barari barari ibaza niba umustari fite note zibavuga ngo nta gahunda fite yo gushaka none se jewe naranahombye kumaya mahera naranahombye gikire kumaya amafaranga no kwemeza abagore babiri umukobwa umaya amafaranga niwe twaba magana naga amafaranga no mu sister rero we ntabwo muzi afisa amafaranga menshi cyane ariko iririshwa se ngo bangaracumbetse ngo bikinire nene jewe kubera ibyambaye ko bari hakugira ngo bagira amafaranga ariko ashaka kunyitendekaho kubera ibyambaye ko nje kutende ka muzima ni wabonageze yore abantu bari hakugira ngo bagira amafaranga menshi nageze yo mane nage ndabesha ubwo naguha andi amafaranga ndabesha sister ni wabonageze yo uno mu baby afite urumva ibintu afisa bikoretse muri Kongo kishi cyane rero iyo nabandi umuteka mutwe nje wari waranyizeye twizerana mu kuvuga ngo bijya byose nabandi umuteka mutwe nari kubigutwara je naje mu nzira naje mu nzira nziza ndakubwira duteranye ndanakwereka kuri konti ayo mfise warabibonye byose 1000 n'amadolari wabizi kuyivunjisha ku makongomane amafaranga bayigeze baranyibye kwa dasina uvunje ku makongomane miliyoni niba nangaye afi miliyoni niyo ndi kubivuga mba numva cyane ari miliyoni 2 y'amakongomane niyo je ndi kubivuga mba numva afisa gahinda ubujyo banyibyemo je na nsurumva we yishimye umva je nkubwiye mane habuze gato nje no mu bitaro nako kwana ngo muwizera ko afite famiye abeho neza kandi je namwizera ka nange se mfite n'imitungo nje mitungo yari muri famiye yacu twaragabanye imitungo ku mitungo yange nakwe muri 2 namuha uyu kugwa uyu amafaranga ntiyori ndakugurisha imitungo ariko abakongoreza n'abakongoma urabayobewe miliyoni 2 y'amakongoma aguha akantu kangana gutya kamwe konyine je n'ubuyo batanye ndabizi sister uburyo twatwizeranye iyo batanye ndabizi n'ubu yari kumpa miliyoni 5 ntarinze kugira gutya nuko byambayeho ndabiza nk'5 ari kuzimagenda ukore reka twanzura tujye ku wenda tujye ku kiganiro nyamukuru bibanga wetu nagisoza ikiganiro tumenye icyo tugomba kugeraho mabuja we urukwifuza ni gishye cyo haba kugira ngo nje hano no kwa nasanze no mutima nje na kuvana ejo cyageye twatore cyageye ejo bundi niona nawe naje nacha kumutekereza ko vaje jo muri namenye ngo arashate tamukura mu mutima ko ari wabakamo tamukura byo rukundo nabiretse namukwe mu mutima nene kuva ibyo waruvuze mbere ejo bundi ejo bundi cyagiye numva kana cyari umukunda pe nuko ejo bundi gasa nacyari kumukunda umva ngo ukimukunda yego no kuva no vushe ngo arashate navuga no se na mpamvu ku nini kwa mu Rwanda n'ubundi na mu Rwanda nango yeme bagore babiri cyangwa batatu icyo ni babagira sinzi abana bafite na mu Rwanda bame naba mu nebeshi bama yaba besiramu itari besiramu nango yeme ese na gari mu Islam David papa ni pastor kuri ADPR none ni papa ni pastor kuri ADPR ADPR ya hehe yabo nago ntiyabisobanura mu mwana w'umupasiteri n'ari kari umudiaspora ahinga ngo umwana w'umupasiteri aze ngo ndumudiaspora mani tukereka tubireke kugira nje kinubwi magana 8 y'amadolari nago gikeneye cyane mbese nshake n'amagana 5 hamba oya buriya ikintu cya mbere gihari amafaranga nicyo kintu cya mbere kibi kugikoza mu ntoki byonyine shese kugihereza umuntu ntuzabare ngo ko kigiye kiragaruka amafaranga ari ntago ajya asubizwa ntago ajya anaboneka wivuga ngo nayamereze ahubwo ushaka ubundi buryo ibyo bintu mwabikemura cyangwa bizarangira mushimutse mujyane muri Kongo none se komeruka mudutandukanye mujyanye kuki wamubeshe ngo ugiye mu kazi ngo waza kumuhamagara ngo waze ngo muyobore n'ubu ugende ngo waze mu rugo doje gacyagiye wampamagaye n'ubundi nakwitabye nje mvuye mu kazi nubwo nasanze bimeze kuri ya ntari mbyiteze nkasubiramo mu kazi yende mu bistresa byo guhita ntekereza boro nyene ukuntu zigiye gukurikirana nari mvuye mu kazi sinamubeshe murundi igintu ngiye kukubwira urumva nushya nsubiye muri Kongo ndabizi aratega ansange aratega moto kansange cyangwa indege
uraiza na muri Kongo. Ugiye gusubira yo urabizi neza. Numvise ngo nasubire umenye ngo nege gusubira aho. Ntamuhamaga ntambajije. Si turabonanye nango izi bintu naje kwisiga mu maso biki nibiki. Ugitego gasubiraje. Na yarasa aransa. Ntamuhamaga ntamvugishije. Kugira ngo biteye ubwoba. Acha ubyo bintu wapi ntaga risaba cyane. Rero nk'umustari bwira aba diaspora bawe bakwemera cyangwa nange babona ibi bintu uko byaba baho. Bagahomba mu bintu by'abantu bansunike ni ishuri n'umuntu mbani umva nisubira muri Kongo tasubira na amafaranga yawe arasubira nawe mugore n'umwana afite nango azongera kumuvugisha tamuhakana kwa ubwongo nge kwinduza gucyo nawe baze nyine uko nzi bacu n'irano zanyu zirakenewe n'umuntu nashimutwe none se nese nk'umuntu mwabaye ishuti wenda mwana ajyamanye n'ibiki urumva ibyo bintu byo kujya kubicisha ajya no hiye no ibyo bintu by'ibizima Ese nago wagishora umuntu kigahumbuka mugira ati nakundi tuzoshaka ikindi nikawenda 2200 Imana nuko zaba miliyoni jana nago nago azaha gaciro ku muntu niba yaje mu kazi mu buryo bwa business cyangwa gusofya mu mufuka cyangwa kwiye sinakwizize muri numvisha ngo nakuge ngo muri nge muri Congo umenye ngo mujama mu gitonde titegera Imana isblage mano no musister arabikora bitewe n'ibintu yanyeretse nagiye kumureya muri Congo umusister mano arabikora nese urabigenza gute ngo nyene nko mu cyumweru ujye ucisha amaka nimero kanjye mu bekaza niwumva ko ari compose nyine oya nako nakwica na compose niki bujya kubaho nabi cyane birutaho nabi gute nabi yoba baba nabi akugira ngo ubeho nabi wapfa mana oya ubuzima bwawe norabaho ariko nango zongera kwibuka Rwanda urese nk'umuntu w'umugabo n'icyo kintu uko ariko arabikubwira ibintu buri hanjye maze gutinya abantu umuntu umwe n'umwe n'umuntu agwango ndakora iki uwo muntu nushaka kumwirinde cyangwa ugende umutangiye mu buyobozi hakirikare wishinganisha umuntu agwango nzakwica uzagende wishinganisha hakirikare cyangwa ugende wirinde hakirikare n'ese nkaho nk'umuntu amaze uramaze kumva iburese cyose ntabwo barikishije suka mu kintu kiza niko bavuga kumaze kumva amajambo amuvuyemo icyo avuze ni intego yiwe ni iki cyumva bamubwira kano kanya je kubera ko man ubu nta kintu mpagaze to nta kintu mpagaze nta kintu mpagaze turutse umugore nifitiye nyene ni wo mufiti nibo ndeba nyene rimwe na rimwe nkaseka kuko mbemeye umva muru nje nono nge kubasezera naga amafaranga avuze neza mitungo mfite sibyo navutse ndi nje nini wacu papa na mama barafuye mitungo ndayifite pe naga amafaranga nkeneye Se wa mugane naguciriye mwo waba wajuje kumwica utwo duceri wateze ndege ya miliyoni wategesheje miliyoni mukozo amadege biki kujya igihe kose maze mu Rwanda ndasohoka nkora iki hotel nakodeshe kuri Marriott ko wavuze kubana no mu shuti wa wate yari yaguce gusa nashatse kumva ibitekerezo eh wavuze kubana no mu kobwa w'ishuti ya kugira ngo umva ubujye numve ni baraza kunumvira umuwe cyangwa nabonye naje na amafaranga none nkene none kaka kagore kawe nakabonye nana uriye nange eh wanamubonye none ho yari yaje murugo wa nakakara kasa nabiki nageze niwe ndahazi ye waramujyanye mu rugo nangwanje ariko nagiyeyo Nagiye nakagore ke nakavuga. Ese wamenye gute? Nani yaza no mu miyaga je nibyo nakubwira. Jewe nango naza mu. Ne jerega tugihura na nahise mbona ko akivuga ibyo amafaranga gi nabibonye na mbere. Kwataje kunyishuza amafaranga. Ashakaje. Ashakajewe. Kuba no musobanura ko nahomye ayo amafaranga yampaye Imana. Kuri we ni nko gufata. Urabona ka gatasi ka kera bita sutasi. Uyoza amazi mu nyanja. Rero je nahise bibona ko adashaka amafaranga. Kandi jewe nanje ukuntu nkunda umugore wanje niwe babone nagakara kumana nyine ubwo rukundo ubwo ntari buri rukundo rwanje nyine kwagiye aho rushaka ntizi ngo inguba yamukubise umva none ibintu ngikure kakagore kawe ndabizi nubundi mugiye gutandukana okay umugore wanje mupfiki na amafaranga cyene wafata cyasa wandi kunywa kugira ngo tubashe kukumva mupfiki none na amafaranga cyene keneje niwe nubune ncene none nawe na umugore mugumane na amafaranga nje ugumane nawe yose naga ikintu narangije kukatisha tike nubuna bari banyorereze mfite indege warangije ega nago turi kukumva uko byaba ngo itike na ikatije deja tike indege ano mfite umunsi ni kwa kangaye umunsi eh kwa gatandatu kwa kabiri mfite indege ndagenda none nge ndabize nakakagoreka nahantu mutindana kwa ndabize na de baba muri chambre na salo
itari na dushe na toilette nakanzu muri mu muzasura muzari muri chambre na salon itari dushe itari dushe ruko ari itari fite na dushe na toilette mu mwizi nzi yanje mane n'ibyo mba bibiri na salon na chambre na salon cyumba bibiri na salon mara se muzu wagezeyo na se muzu na wagezeyo nahagarize nakagore ke umva urakabuno tizingo nantu anduta ndebakomeze ndebako nahagaze urebe kino nahagaze urarekana no muntu none urebe no kwisura na wabizi konsaturishiro yenye uko nayijwicaye ntiyamenya ko cye n'ibintu wambariye na kintu nambari yarabizi neza na kintu nambari usivye ibintu wakurikiranye vya yebodo none kakagore afite ndabizi mu rwanda kanje nge na mafaranga nkicenere akira reka je nubundi uyu mu baby man nyene nuko gusa nyene jewe ubwo aba abazabona ko nabo byaba baho bazamfasha mane mwishure niba sha amafaranga yewe ni nyamwishura kayanga naye abonye none se nabo nikicene wewe igisubizo cyawe ukeneye uravuze ngo mahera ngo nagukene amafaranga uravuze ngo ntabwo waje kumwishura wateze ngo indege ya zamiriye naje gusa nabo ni ngwasuzuguye washakawe ngo bigende gute nashaka kanize mugize ukuri umuje kwa gusuzuguye nasuzuga nanubonye ngo guca nubonye ngo nabuze naba ngo kuntereta fite basore pe warebo musore si washiramo nabasore bari bantereta beza nani abone biganira nakoze amahirwe kwa n'umunyamahanga na kinyarwandazi kwabonye biganira aza no kunyanga none umenye ngo nakeneye mu buzima naye amafaranga yigumane nusuzuga uje cyara buri munsi umenye ngo naterese umukoga shoboye nango umva ndashoboye ikintu cyose kandi nafite gahunda yo kwimuka mu Bufaransa nje na famiye yanjye ugiye kujya mu Bufaransa ntango nkiba muri Congo none se nyine ubu ngubu twanzuye iki urivumbuye uramuretse naze kumenyera cyangwa nundi ntango zongera no kukuvugisha no kwandikira nje no birarangizanye sibyo biarangiye ntango nongera kumwemuka ariko ndabizi imana nazandikushuza njewe ndasenga pe ndasenga kureke na bible ndayizanyano ndasenga cyane ndabizi ari mu cera abaka muri nzu nini ariko abaye mu cyumba na salo azajya wowe muri chambrete uraba no mukarani ndabizi urajya mu rwego uge kumfo kamero nsabe mbabazi ko uri kwika no konsa mbabazi nangwa nsabe uraba no mukarani mukarani ndabizi zo kuba no mukarani n'ese ni kube ntago yaya ntago kuba mbuze ndabizi narajijishije agiye kujya kurogesha ntago nakurogesha tujye tubinyanga mu ntago nakuregesha ndasenga ikibazo runaka ngo tujye kugishakira handi jya muduhukura tumenya ntuzashaka ikibazo cyaba urumva rero mu Rundi urumva rero mu Rundi jewe ntago wandusha no mu bebe ubwo nyene ndamuzi niba tuzi nawe twaramenyanye hakagira naho ngira muri Congo jewe ngiye kumureba twarahuriye ku mbuga ntago byarangira gukemana cyonzi cy'abagabo duzafatura abagabo duhatura abagabo atambonye agomba kubona ayo mafaranga ari nayo mfite wabize amafaranga ndayifite nawe ugumane n'akagore kawe ariko uza nawe nangikushaka nikwereke baboga riteretana urashaka nese ushaka iki kwanza kano kanse plus nashaka wasa nsabye mvambazi kwani atansabye ubu akwa mugane nakoze nikosa ku buroko umuntu buriya kandi mwaryanye ibihe byiza nk'ibyo atansabye ubu ubira kusaba ibintu bya nose yo kukugira igihe cyose cyangwa ko rivugira kuri mikoro yo kukugira ngo nsabe mabazi ndi kwisabira mabazi ugumane na mabazi nawe nkeneje ndayigende nese no kwese ugende se ndagiye byarangiye nose nakindi nakugiye se umutsi kwa gatandatu kwa kabiri nango kibonana ndakwandikira kuri WhatsApp kugira mu Burundi bye cha gusa nago ntago duhaye murongo nyamukuru utazagenda kugende kumuteza muteze ibihuna n'ibishwi nako kuri WhatsApp mara ni myaka 10 ningaye yari tuzakomeza tuvuga tuganire n'ikibazo nimuba mungire nibagwara nibe iki nuca nana yiri amafaranga ndakorereza ariko amafaranga ntago tubaho kuyakira rekereke nuko ngo ukene nano ngira nimero bari mana ngushiremo ngushirire ubushire hangaye asha narukundo waje wenda kumufata umashati gushaka ngibyawe nje ndagi nta kibazo wakoze cyane na mafaranga keneye na rwose n'urukundo jako yamuhesha ushaka no guma ahubwo mbonye yawe na yakohereza kabisa ya uraza nomba mukarano zaza kunsaba nano amafaranga nagira abe mukarano eh nzabanza ninyabona nzabanza nkwishura yo ngayo urabona gute buzima ari kusubira inyuma ari kusubira hasi unurebezwa bamo iyo nta kibazo igendero cyo gusesereza nta kibazo twakumvise uri we ufite songa bugari gusa nako ndabizi na munzu niyahageze intebe zirimwe nubwo nashomye uwavuze ngo ndayaretse ngo ndagiye ngashaka no guhahana nge nabonye narukunda bifise muri ya mukobwa ashobora ko hari ubugoma agiye gukora niba yambuze akeneye amafaranga ye
Oya jewe. Ibyo ndabizi cyane ndamuzi. Bakunzi bacu gerekaje nyine ndamuganirije numve atazagenda kugira ibintu by'amakosa gukorera mama. Kandi ndamuganirije numve basanga yanze kuvuga igize mwero kugira ngo ntitube tumukurikire. Ire baba kire bawe dore tumaze gukoresha cyane nawe. Abantu sinshaho ko bana ni abantu bose ko bana riwe. Kubona amazi yo kumata kibone. Nanjye wakumva nafu.